ndabasuhuje cyane ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe ndabashimira cyane kandi mwe mubana nanjye umunsi ku wundi Imana ibahe umugisha hanyuma y'umushyashya kwica nayo birakoreka ikaze cyane tugiye kurebera hamwe rero ugisohokana n'umukunzi ni iki wakora ugasigara mu bwonko bwe ku buryo atazigera kwibagirwa ku buryo yumva nta n'undi yashyira mu buzima bwe ikintu cya mbere urabona mukigera ku meza ndihuta si ngombwa mugihura ako kanya ariko byiza ko mugihura abona utandukanye n'uko yari asanzwe kubona kandi bidahambaye bidahenze byo ku rwego rwawe ariko byiyubashye hanyuma mugeze ku meza nyaboneka hari ukuntu bazana amafunguro noneho ukabona urashyugumbwe ugiye guhita ufungura bigishyushye noneho bikagutwika ukabona bise bigaragara nabi wenda ukanahuha ugahoza bira ntago bikeye cyane na gatoya gerageza urindireho gatoya bihore hanyuma uze kubona gufungura witonze ikindi kandi niba muri nko gufungura inyama nyabuneka ikakujya mu menyo uzirinde utazahita ushyira urutoki mu kanwa azahita kwanga burundu ugerageze wikara umwe uze gushaka ahantu ku ruhande ubikorera si na ngombwa kuhita ushyiramo kirida ku kanya oya ntabwo biba bisa neza na gatoya ikindi kandi wibuke kwicara neza ku meza we kwicara usakuza we kwicara uvuga utuntu twinshi oya niba telefone isonye wenda reba ko ari umuntu w'ingenzi umusaba akanya uvugane n'uwo muntu niba atari umuntu w'ingenzi wifata telefone ngo urye urangariye no kuri telefone urabizi ko mwasohokanye bwa mbere ntabwo ari ikinyabupfura bizahita bikwicura umubano n'uwo mukunzi ahita anakwanga ariko nubyitwaramo neza azagukunda ku buryo uzasigara mu bwonko bwe nimusoza gufungura kandi nanone wibuke kumushimira bizaba ari byiza cyane ubwo siniriwe mvuga iby'amafunguro namwe muri abantu bakuru ariko utu ni utuntu tw'ingenzi wakitaho umuntu mwasohokanye bwa mbere agahita ava mu bye mwakoze kubana nanjye ukunze ibyo mbagezaho kanda subscribe like na comment sharing no ku bandi Imana ibarinde.